ese ashimwe bene data twongeye kubasuhuza abakunzi b'ikiganiro menya ukuri aho muherereye hose abari mu rwanda abari mu mahanga mwese imana ikomeze kubagirira neza rero turagarutse muri porogaramu yacu yitwa bohoca aho tugenda dukoresha ibyanditswe twibohora ingoyi z'umwanzi uyu munsi turakoresha zaburiya mirongo itatu na gatanu dutatanye abagome dutatanye abadukoraniro dutatanye abarozi n'abanyembaraga mbi zikuzimu kuzimu turagenda rero dukoresha zaburiya mirongo itatu na gatanu nimba ujya ugira ibitero bikomeye by'abarozi by'inkozi z'ibibi by'abagukoraniraho bashaka kukugirira nabi iyi zaburiya mirongo itatu na gatanu ni nziza cyane ndashaka kugira ngo ngende nkwigisha gusengera rero mu murongo umwe ku wundi hanyuma dutatanya abagome ariko turakoresha umurongo wa mbere kugeza ku murongo wa cyenda kuko ni ndende cyane iyindi mirongo nawe wazayikora ku giti cyawe imana yacu rero ihabwa icyubahiro reka rero duhere ku murongo wa mbere haravuga ngo uwiteka burana n’abamburanya n'abamburanyarwana hano umurongo wa mbere uragaragaza yuko hari aba ajenti basa cyane bashobora kuburanya icyo wemerewe icya kabiri kandi hari aba ajenti basa cyane bashobora kukurwanya kugira ngo utinjira aho Imana rero ikwifuza murongo uwa kabiri hakaba ngo endi ngabo ntoya ni uhagurukire ku ntabara umurongo wa kabiri rero uragaragaza ko ushobora kuganira n'imana ukayiha poroporosisiyo ko yahaguruka kandi ikaza ifite intwaro zayo ikakurwanirira umurongo wa gatatu haragaragaza rero kandi ko ngo kandi ushingura icumu mu ntagara w'imimirabangenzi ubwire umutima wanjye uti n'ingega gakiza kawe umurongo wa gatatu rero uragaragaza yuko uwiteka ashobora gufata intwaro ze ushobora kubwira uwiteka agafata intwaro intwaroze akarwanya abakugenza akarwanya abaguhagurukira akabarwanya abakuneka abagukurikirana hanyuma akakubera rero agakiza akagukiza tutarakomeza reka adusengere muri iyi mirongo uko ari itatu turaza rero ugukomeza nyuma umurongo wa mbere rero ni ukubwira uwiteka umeze nk'ukwinginga cyangwa se kubwira uwiteka akaburana n'abaturanyi reka dusenge zina arya Yesu kuri soto w'inazareti uwa haliluya uwiteka ndondo rumenye reba uko mbayeho umenye abari mu buzima bwanjye hanyuma urebe abamburanya uburane nabo ubatsinde ngo ntinjira mu masezerano baburanye ubatsinde ngo ntagukorera e burana nabo ubatsinde ngo ntatunga baburana nabo ubatsinde mu izina rya yesu christian abamburanya ngo inyenyeri yanjye ita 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 kayangana cyangwa se itarabagirana burana nabo bo ubatsinde za buri ya mirongo itatu na gatanu umurongo wa mbere burana n'abamburanya rwana n'abandwanya wahareru ya abandwanya basi amayira yanyu abo batsinde hasi abandwanya ngo ntinkore nizengurukaho abo batsinde hasi abandwanya ngo ntakomera abo batsinde hasi abandwanya ngo ntagare mucyo bambuzeho abo batsinde hasi mu izina rikomeye ryahise kuri sobirano serivisi za buriya iya mirongo itatu na gatanu murongo wa mbere wowe teka burana n'abamburanya urwanane n'abandwanya maze ngewe umpindura umutendezo umpindura ubwina insinze muri izina rya esopo burana n'abamburanya rwana n'abandwana n'abandwanya mu izina rya esupiso birarwaye abarwayi umuhamagara urwanya batsinde hafi abarwanya urugo rwanya batsinde hasi abarwanya imishinga ya batsinde hasi zina cyane sekweto binazereti rwana n'abarwanya ngo batsinde kuko utajya utsindwa zina rya nuwiteka hano rero yaburana n'abamburanye zina sekweto binazereti eeeh kuzemo n'abayikorera ntibazamure imanza ku mazina yawe nawe ku buzima bwanyu iteka ryose bajye bahora batsindwa zina cyane sekweto binazereti batsindwe n'uwite ko imana nyiri ibihe byose izina rya esu kizu na zeto murongo wa kabiri wahareruye turabatubwira imana itubera umutabazi zinarya esu fata intwaro zawe wahareruye fata ingabo ntoya fata ingabo nini fata intwaro z'ayo mu moko ya zo yose maze uhaguruke ntiwongere kwicara ubona asatani amuhaguruke ntiwongere kwicara ubona ibibazo ari byinshi ku buzima bwanyu ntiwongere kwicara ubona abagome bangose ntiwongere kwicara ubona ibyange bipfa ntiwongere kwicara eee zina rya yesu kereso hagurukira ko ntarara zina rya yesu muri sipidi y'umwuka yo hareruya izina ryawe rikomeza guhabwa icumi umurongo wa gatatu uravuga ngo shingwa icumi mu ntagara wimwe mirabangeze zina rya yesu aho wicaye zawe harimo amacumu harimo umuheto wawe harimo imyambi yawe ihinguranye haleluya harimo muriro wa harimo urubura za zafatamo izsha icyo nyene ni ukagenza bangenza uka kuri mikambi ya ukarimbura ibicano bya amenaur kavuguru inama zabo he izina rya yesu kristo bimire batatanye mu izina ryau ngo mutema wanje nimba nicaye umutima wanje uvuge ngo uwiteka niwe gakiza akanya mu izina ryeze za mirongo itatu na gatanu umurongo wa gatatu abangenza ntibambashe ahubwo ukuboko k'uwiteka ku imbere mu izina ryeze abangenza ntibanshyikire ahubwo amaboko y'uwiteka batataye abangenza bakagenza ubuzima bwawe abangenza bakagenza icyimana bambuzeho abangenza bakagenza amasezerano n'andi aho ntibambashe ahubwo amaboko y'uwiteka batataye mu izina rikomeye rya eso hariloya eee tugende rero ku murongo wa kane biravuga ngo abashaka ubugingo bwa ngeba mwari bagira igisuzuguriro abajya inama yo kungirira nabi basubizwa inyuma baterwa ipfundo ahangaha rero ni ukurogo inama z'abagombe ku murongo wa gatanu ngo babe nk'umuramutumurwa n'umuyaga kandi mureka wite kabirukane hano ni ukubahuza n'ibihano by'uwiteka ku murongo wa gatanu ku murongo wa gatandatu ngo inzira yabo ibe umwijima n'ubunyerere kandi mureko witeka abagenzi aha ni ugufunga amayira bajyaga bacamo bakatubasha wahaliluja reka iyi mirongo nayo tuyatune zina ntiyoheze korosi aho zinozeretse abasha ku bugingo bwanjye bamware bagire igisabuturero iri jambo riragaragaza ngo ni abashaka kutwita zino ntiyoheze abashaka kutwita abashaka kumena amaraso yabo amare bagira igisozuguriro ze rya yesu kristo w'i nazareti inama zao zo kungirira na zibahindukira umutego zibahindukirae bazirwemo barimburwe nazo hehehe basubizwe nyuma baterwe ipfunwe ntibagahagarare ngo bikonde abahagurukira kungirira nabe ntibagahagarare ngo bikonde mizena rysabashaka kunyca na batera tungye abasuke y'gisuzuguriro abatatanye bamware bakorwe n'isoni ibyo bahiro bari bafite babyamburwe amayeri bakoreshaga ahenurwo busa yesu kristo winazareti basubizwe inyuma ngewe naguke imbere nter imberenkomee bo basubire hasi basuzwe inyuma ara mgowa hanyuma wa wagaanu haeua uwiteka kabarundanye abagome abarozi inkozi z'ibibi abanyeshari abankoranyiraho abandwanya abamburanya abampiga ushaka kunyica abapfumu eee mu moko yabo yose wowe iteka barundanye babe nk'umurama zerwakira y'uwiteka ribatobora eee izina rya arizo netiwaka zishyiraga hamwe ku ndwanya no gushaka kunsinda eee uwiteka zirundanye za bibiri na mirongo itatu na gatanu umunwa wa gatanu bamewe nk'umurama uwo hareroya utomurwa n'umuyaga serwakira kire imana mara ibato muremare kukuye inkota abakurikirana aho baga bahagaze naho bahungiye ajya basava ntagire icyabo kirokoka ahahaha murongo wa gatandatu inzira zabo zihenda ukumwijima n'ubunyerere ntibongere kumbasha amaso yabo andondora na ya meya miruwari zabo ndazi mena antene zabo ndazi mena jimeri zabo ndazi mena icyo bakoreshaga cyose bandoda ihinduka umwizima kandi inzira zabo zihinduka ubunyerere marika w'imana ntabahe guhumeka abakurikirane abasazi nk'aho tayakumurira he imenyekane ko ndokuba amahoro aya makuru agiye ari kuzima imenyekane ko ntakorwa yo hariluya murongo wa karindwi rero haravuga ngo kuko bateguwe bateze ikigoyi ku bushya badafite impamvu kandi badafite impamvu bateze ubugingo bwanjye uyu murongo uragaragaza ko bajya badutega imitego umurongo wa munani harimo umurongo ukurimbuka ku batungure ibyo baduteze biba ari byo bibafata uhareru ya hanyuma umurongo wa cyenda ngo nibwo umutima wanjye uzishima uwiteka uzishimira uwiteka uzishimira agakiza aha rero

kurimbuka ku batongore aba kurimbuka ku batongore aba mbuzamahoro kurimbuka ku batongore zerayateza ibyo batega ku buzima bwange iyo ibafatae mibi ibarimbure iba menagure zinakesha ku ruhande rw’abagome ku ruhande rw'abakorera eshatu bateraga ubuzima bwange ni umuborogo hanyuma ku ruhande rwange za miliyoni mirongo itatu na gatanu umurongo ni uwa kenda ngo uwitekambwire ngo ni ingega kiza ka insinzi amahoro n'ituzi nibyo byuzura ubuzima bwanjye ni ibyo mugabane wanjye mu izina rya esi ohareruya iyi zabu rya mirongo itatu na gatanu kuva ku murongo wa mirongo ikwe kwa cyenda mbyanditse ku mazina ya mbyanditse ku buzima bwange mbyanditse mu kirere cyane umugome mugome ucometse ku z'imoso za ajya ahura n'iyi zabu maze ibyo natuye bimumerere nabi izina rya esi ukurikizo binazeritse bimenyekane ko ndokuba iteka ryose ni mu izina ryesu kuri sobinazaliti o hareruruya hareruruya emeni